ushobora kumukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa kumwe na Mbonye Ngabo Regis ni murumuna wa Migi niko abantu bakunda kumwita kamwita Petit Migi umusore amakuru yawe imeza twakubonye hano ku myitozo ya Kiyovu ndetse ubivuga ko uri umukinnyi wa Kiyovu Sport uri umukinnyi wayo bimeze gute yego tuvugana ndo umukinnyi wa Kiyovu Sport nuko bivuze mu gihe kingana iki mu gihe kingana na retour narabasinya amezi atandatu tukuzi muri Musanze Football Club sezo ritararangira kuki wahinduye ikipe muri yo transaction yo kuba champion itararangira Musanze ukuntu byagenze twarangije phase retour kocha abwira abagozi ko harimo abakinnyi bamwe na bamwe adakeneye nanjye nisangamo birantungura nkuko nabandi bose byabatunguye bigenda gutyo birarangira ndarangira ngiye kuki byatewe n'iki ukeka ko wenda byaturutse kuki urebye sinakubwira ngo byaturutse kuki kuko nanjye ubwanjye byarantunguye usibye nanjye n'abagozi komite byara batunguye ko nari umukinnyi ubanzamo ako muzungu akiza yigeza nkinisha bimaze kubwa abagozi ko atanyeneye usibye singenge nyine harimo nabakinyi babanzagamo banda ariko biza kurangira avuze ko atabakeneye komite nakindi ari gukora usibye kuvuga ko twagenda nyine baradusezerera akenshi iyo munasenya nyine nunda amasezerano hakaba impamvu kumwe ayifuza ko bayasesa hari byo umwe bagomba kugenera undi wowe byagenze gute ku ruhande rwawe ndatarebye ku byabandi urebye ku ruhare rwanjye nkuko twari twasinyanye amasezerano yari kurangira phase retour n'ubundi irangiye ko nari basinye imyaka 2 bansezerera bibi nta amafaranga bampaye ako ntago ari ngombwa kujya wajya kurega n'ubundi byose ntago ari ibintu bikomeye narabaretse narabihoreye dutandukana mu mahoro uza muri Kiyovu nk'ikipe n'ubundi iri iwanyu hafi iwanyu ni ibintu wakiriye gute kuba wagarutse mu rugo hafi iwanyu ntibiri buze kugukostinga wenda kuba wakodesha cyangwa n'ibiki byose oya Kiyovu ni ikipe yanjye ni ikipe nkunda ni ikipe navutse mbona byaranshimishije cyane kuko n'umwaka ushize bari bamvugishije mbabwira ko ngifite kontra bashaka kuyigura Musanze birananirana n'abantu bari baranyeretse ko banyifuje kuvana mbere kuza rero byaranshimishije ko naje nkaho nje mu rugo nta bintu byantonze birimo ni hafi yo mu rugo abakinnyi benshi turaziranye abayobozi nta bintu byantonze narabyishimiye cyane akenshi umukinnyi warumenyereye gukina iminota 90 match ku yindi guhindura ikipe hari gusanga n'undi hari undi muntu wenda urusanzwe ubanza ku mwanya wawe urabona ukurikije uko kivuye ubona umwanya uzaboneka buri umukinnyi wese abagomba kwiyaminiya muri make Kiyovu yari ifite abakinnyi beza banashoboye kandi yari no ku mwanya mwiza nanjye rero naje kujya mfatanye nabo kugira ngo tugire ikintu tugeraho navuga ko umwanya kuwubona nzawubona ndabyizeye kuko byose ni ugukora n'uhari arashoboye ariko nago umukinnyi buri akina match 30 zose agakina match 30 tuzafatanya n'uhari turebe ko twabasha gufatanya tugira icyo tugeraho abantu benshi bakuzi muri Etenseri uva muri Etenseri uza muri Musanze wenda banyuriremo nka kariyeri yo kuba gitangira gukina amakipe agiyucamo niba unabyibuka ugende tubwire twenda sezini naraha ndahavanjya aha wenda twakoze ibi aho mwatwaye igikombe cyangwa se aho mwaba mwarakoze nk'ikintu gifatika ugenda unatwibutsa nyine gutyo ugenda utunyuriramo gake gake aho bishobora gusa nkaho bingora kuko nago nabyibuka neza ako na urebye nahereye mu bana ba Kiyovu mvamo ngwari nka ryari ntago nasa nkaho nabyibuka aho naba ntago nabyibuka neza mvamo ndakomeza ndangiza amashuri maze kurangiza primaire njya secondaire ndangiza tronc commun mpita njya kwiga i Bugesera niho nageze mu wa kane banshyira muri deuxième division ya Bugesera sinakina ariko ntabwo nakinaga ngera mu wa gatanu niho batangiye kuzabanyinisha coach Kamarade
kamarade we natangiye kuzankinisha uko ndabyibuka twageze demi finale niba nibuka neza y'igikombe cy'amahoro dutsinze Rayon Sport mvamo navuyemo mita nyirangiza kwiga ubwo ni 2014 birashoboka 2014 gutyo 2013 mita mava ndagenda nsoje amashuri mita ndeka ibintu byo gukina rebyo gukina nabitangiye umuntu bita Coach Kalisa niwe wamfasha arambwira ati rero ugomba kuza nta bintu byo gusa nkaho uri ku mupira uko nashaka gukomeza kwiga ndagenda anjyana i Rwamagana mu kiciro cya kabiri twageze muri 2015 anjyana i Rwamagana mu kiciro cya kabiri turakina biza kurangira tuzamutse ko twazamutse ndi na kapiteni wabo tujya premier division aho kubushobozi busa nkaho bubuze niba mubyibuka neza muri kwa ko twamanutse kuva aho ngaho ndabyuka nasoje amasezerano Coach Rumesha yari yarambwiye muri retour ko uko byenda kose agomba kunjyana kuko twari twakiye ama match ari na retour na Gicumbi arambwiye ati ndabona ibintu bimeze neza ebana nzagutware mu equipe yose nzajyamo kabisa twarangije rero tumanutse ahita anjyana muri Etincelles umwaka wa mbere ndabyuka twabaye ba karindwi wa kabiri tuza ku mwanya wa kane biba ngombwa rero ko yimuka ajya i Musanze Coach aramfata aranjyana njyana i Musanze ubwo umuntu abaze mu cyiciro cya mbere umazemo imyaka itanu mu cyiciro cya mbere ubaze nakinnye muri Rwamagana umwaka umwe nyine Etincelles ibiri Musanze nayo numwe n'igice n'iki gice ngiye gukina inkari itanu wende yusubiye inyuma kareba muri iyo myaka yose ubona mu mikinire yawe harazamutse iki ukurije nuko watangiye kuko wende ushobora kuba waratangiye ukina iminota mike cyangwa se wende ukina ku mwanya w'ubu tutakubonaho ubu ngubu utubwire wenda natangiye nkina ahangaha nza guhindura kuko akenshi usanga bishobora no gusanga n'umunyezamu byose birashoboka urebye imikinire yange ikintu numva cyahindutse wenda ni ibintu byo gukina mu kavuyo kuko nk'i Rwamagana ndabyibuka rige najyaga nyina karindwi bundi bakanyisha gatandatu bundi abura umuntu wo muri axe bakanyinisha bo na gatatu narayikinye na 11 ariko nkigera muri Etincelles Coach yanshyize kabiri urebye ikintu nahindutseho ni ugukina apana mu kavuyo gukina ureba umwanya wawe uko umeze uko ugomba kubuhagaze n'imihagararire yanjye mu kibuga kindi no kureka ubwoba kubera iyo ukinnye match nyinshi ubwoba burashira ubwoba bwarashize nicyo kintu ubona nahindutseho ushobora gukina uvuga ewan uyu ni uko yaba ameze kose nashobora kuncaho kubera duhuje byose ufite mukuru wawe mugira neza akina ku rwego mpuzamahanga kuba umubona ahinduranya amakipe yo hanze akaza no mu Rwanda mu makipe akomeye we bikongerera iki nka mukuru ni byiza kuba buri uvuka ukavukana n'umuntu wakinnye umupira unakiwukina kandi byaramuhibiriye agakina mu makipe meza mu Rwanda kagira naho ugera ku rwego kuko yakina hanze ni byiza cyane kuko ashobora kugira inama isaha iyo ari yo yose kubwira ugireke iki wongera iki gukora entrainement nyinshi ugabanya ibi n'ibi ni byiza cyane bigira nibyo bikongerera kuko ashobora kukugira inama undi wese atakugira kuko ibyo bintu yabiciyemo anabizi uko bimeze mujya muganira se turaganira cyane akenshi usanga umuntu hagati ya mukuru we na muntu nawe batumvikana akubwira ikintu ukavuga uri kunstressa uri kunsumbuwa wowe ntabwo bijya bikubaho oya ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka mu nshuti zanjye ngira niwe wa mbere pe kuko numuntu utagipfa kurakara niyo arakaye arakara iminota mike ubundi mukumvikana niyo twarakaranyije ari giye ebana ambwira ati birangire cyangwa mbwa birangire bishire bikarangira numuntu twumvikana mu buryo bushoboka akambwira ejo narebye match yawe hano byagenze gutya hano wakinnye nabi hano byagenze neza numuntu ngira inama mu buryo bushoboka ntago twashwana oya ntago bishoboka hari umuntu wigeze kumbwira ngo tuganira arambwira ngo iyo mwatsinze nka match na urimo ugatsinda nk'igitego ngo aguha prime nibyo cyangwa sibyo ni nk'uko umuntu mwaba muvukana
agira ngo utere imbere urara numuntu ushaka ko buri giye warute utere imbere ukari ikintu bya indiscipline ukareka ibindi byose ugakina umupira nkuko bisabwa urumva rero nkuko nundi wese ashobora kubikora nashobora kubikora nka mukuru wawe agira ngo aguhe motivation utere imbere kugira ngo bizagende neza ashobora kuma amafaranga ariko atambwiye ngo ni prime aneze igitegungu ubuyandikiwe nk'amafaranga ashobora kuma amafaranga ariko biterekeranye na prime akaba ari motivation ariko atari ukuvuga ngo ni prime ngo nuko natsinze ngo twatsinze cyangwa natsinze igitego amafaranga y'igitego se watsinze wenda kugira tubenda nguhaya kubera iki gitego ushobora kubona kiyo ukavuga ati twe twakinye n'ikipe ni insinzi iki gitego oya ntago nakibuka kabisa ariko uwara yariye yo ngaho aya amafaranga yo kuyamara yama arayama y'igitego ntago ari kuvuga ngo naye igitego ntago ari kuvuga ngo naye igitego hanyuma muri ino minsi twumvishe mu makuru asanzwe y'imikino bavuga y'abantu bari gukora inkuru z'umwaka bavuga abantu basezeranye n'abateganya gusezerana twumva bavuze ko ufite ubukwe ibyo bintu bihagaze gute bimeze bite oya ntago nta bukwe mfite ntabwo barabyitiranyije kuko mfite mukuru wanjye wundi ufite ubukwe niwe wenda babifashe nk'ari njyewe nari na radio zagiye zivuga ko njye mfite ubukwe ariko ntabwo ari njyewe ni mukuru wanjye wundi dukurikirana niwe ufite ubukwe abufite ejo bundi wenda na information yabaye mbi hanyuma abafana ba Kiyovu ubutumwa bagenera dusoza ni ubu abafana ba Kiyovu nk'uko Kiyovu ari ekipe ikomeye kandi ikaba ifite gahunda yo kuzamura abana kugira ngo babashe gukina umupira ndumva bakomeze bayishyigikire batube inyuma nk'uko nanjye nayijemo nzi ko bizagenda neza mana izabidufashamo murakoze ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa